Mu mujyi wa Kigali uhoramo urujya n'uruza, hari hatuyemo abana batatu bitwa Ethan, Naomi na Kevin. Bigaga mu ishuri rigizweho hafi ya Remera. Buri munsi bahoranaga igitutu cyo gutsinda neza amasomo, gushimwa ku mbuga nkoranyambaga, ubucuti n'inzozi zo gutera imbere. Nubwo ubuzima bwari bushimishije, hari ikintu bumvaga kibuze mu mitima yabo. Umugoroba mumwe nyuma y'ishuri bicaye muri paki bareba kuri telefone zabo. Hafi yaho bari bicaye bumva indirimbo zituje zo kuramya Imana ziririmbwa n'urundi rubyiruko rumeze ngabo. Naomi agira amatsiko abasaba kwegera aho izi ndirimbo zaturukaga. Basanga hari ihuriro ry'urubyiruko ruteraniye munsi y'igiti. Umuyobozi babo atanga ubutumwa bugufi maze asoma umurongo wo muri Bibiliya uvuga ko abantu bagomba gushimira Uwiteka kuko ari wiza, kandi imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Muri Zaburi 136 umurongo wa mbere. Ayo magambo aguma mu mitima yabo. Umuyobozi abasobanurira ko urukundo rwa Yesu Kristo rudashira. Nubwo urubyiruko rwakosa, rwazimira cyangwa rukagira intege nke, imbabazi z'Imana zigumaho. Muri uwo mugoroba, Ethan amenya ko gushaka gushimwa n'abantu bitigeze bimuha amahoro. Naomi yumva umutima we wuzuye gushima n'amahoro. Kevin yumva ibyiringiro ku nshuro ya mbere nyuma y'igihe kirekire. Kuva uwo munsi batangiye kubaho mu buryo bushya. Buri gitondo mbere yo kujya ku ishuri bavugaga isengesho rigufi bashimira Yesu ku bugwiza bwe, bibuka Zaburi 136 umurongo wa mbere. Iyo amasomo yabagoraga cyangwa inshuti zikabatenguha, bahitamo gushima aho kugira ubwoba. Batangiye guterana inkungu kugira ngo babeho mu buryo bushimisha Kristo. Mu ngendo zabo muri yindi mijyi nka Huye, Musanze na Rubavu, bahuraga n'urundi rubyiruko rukunda Imana. Basangira ubutumwa bw'umwe ko Yesu ari mwiza, ko imbabazi ze zihoraho iteka ryose, kandi ko akunda cyane rubyiruko. Nubwo ubuzima bwabo butari butunganye, imitima yabo yahindutse. Bamenye ukuri gukomeye. Gukunda Yesu Kristo bitangirira kugushima, kandi gushima gutuma ukwizera gukura. Kandi buri gihe iyo bumvaga bafite intege nke, babibukaga uwo murongo wabahinduriye ubuzima. Mushimire Uwiteka kuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose.